Bera nawe Brenda, ngize amahirwe najya ngo tuganire nabashakaga nyuma. Ngize amahirwe mbaboneye mwese hamwe, kubera ko mbari nazindutse ngenda njya mu kazi, simbasha kubabona ko tuganire. Nagira tuganire rero. Murabizi ko muri abana banjye mwese, sibyo? Ni abavandimwe. Uyu ni murumuna wawe, ukaba mukuru we. Yego. Mugomba rero kujya mubana mwumvikanye, mugakundana, sibyo? Yego nyine, turakundana, turi inshuti, ibintu byose nyine turabikorana, sibyo? Mugafashanya. Bre. Mugomba kujya mufashanya, mukumvikana, nubwo ba mama wanyu badahuje, ariko papa wanyu ni umwe, sibyo? Ese mama wanjye si ari mama wa Brenda? Niyo nyine, nta kibazo, nta kibazo, ariko mugomba kujya mubana mwumvikanye, sibyo byiza? Papa, ubundi turumvikana, turakundana, nawe se ku ishuri tuba turi inshuti, turasangira. Uzi ko nta kintu nshobora no kurya namuhaye? Ni byiza, abana. Ni ukuri. Oya, nibyo mba nshaka ubundi. Umva, kugira ngo ugire noneho umaze ko n'ibyombo tubifatanya turi babiri, hari n'igihe afata isahani tukayihurizaho turi babiri, n'ibintu byose turabihuza, turi inshuti pe. Oya, ni byiza, abana banjye. Kandi turabizi ko turi abavandimwe. Kandi burya uri mukuru nyine, uri mukuru uba ugomba gufasha Brenda, aho ubona atari gukora neza ukamufasha, sibyo? Mujye mubana mwumvikanye, bizajya binezeza nanjye ninkora n'akazi nkakora numva nishimye, mvuga ngo mu rugo abana barahari, barumvikana, babanye neza, sibyo? Erega reka mubwire pa, ubundi ibintu byose hano rwose ntugahangayike, don't. Ibintu byose ni munange n'imigege. Umva, nta kantu n'aka na gato gashobora gupfa ngewe ndi hano. Brenda, abeshya? Niyo wibagiwe amakaye ku ishuri sinakuzanira. Bo, hanyuma rero ngiye mu kazi, ubwo turaza kuza gusubira. None se namutumye mama yarabikubwiye? Ngera bimbwiye, nta kibazo. Nta kibazo, niza kuza ku kazi ndaza mbizanye. Yego. Yego, hari ikibazo? Nta kibazo. Sara rero, mugire umunsi mwiza. Ugira akazi keza. Sawa, murakoze. Ndagukunda. Nanjye. Kure rero wari wihirijwe kuri papa wawe, ese wumvaga nta soni ufite? Nta kindi. Ntucokoze, ntucokoze. Sidukundana se, siko umaze kuvuga? Njye nawe, njye nawe, Bera, Brenda, sinzi impamvu niyo bizina papa yabigize the same. Mana y'isi n'ijuru, Brenda! Hey, satani nzima. Uravuze ngo ngende papa. Umva, ugomba gutuza kuba hano iwacu. Manura ibyo biguru bya muri iyi ntebe, nta soni. Bre, urashaka kurwana nanjye kakanda muri ntabura ko unarya ntumenye n'aho bigiye ko kameze. Sinzi ibyo bisatsi byawe hano cya kigira. Ugomba gushyira agapira Igihe hasi. wampereye nta Ntushaka soni ugira. gukina nanjye, nibyo uri kugira. Kandi n'ikindi gihe, bre, ntuzongere kumenyera. Niba ushaka kuba muzima, udashaka gukurikira nyuka aho yagiye, wakene ngaho uko gasa nta undi bwakazi aza kunkina. N'undi tugera ku ishuri n'undi bukwicira. Urangoye pe. Si ubu mbigenze nte? Nkwiye gupfukama ngasenga, nta kindi nakora. Joye, uzi ikintu nari guhamagariye hano? Ntabwo ngize. Urabona ko mukecuru wundi bamwitaga ubundi amaze kwigendera, kandi nawe sinagushimiye ko wamubera umwana mwiza no kutubera umwana mwiza. Ari akazi kanjye ariko rwose. Niyo mpamvu rero ndagira ngo mwimurire mu rugo iwanjye, nshaka kuvana hano. Oya. None aguma hano wita kuri nde? Rwose. Mama wanyu twabanye neza, twabanye neza mbere umubyeyi nanjye mubere umwana, ariko njyewe nzaba ngiye mu rugo iwacu. Ushobora gutaha? Yego. Twagufashe nabi se? Wapi. None impamvu udashaka kuza mu rugo wanjye ni iyihe? Nyine twakoranye neza, ariko ambe ngiye mu rugo iwacu nibyo byiza. Buke utekerezeho, niwumva ari ngombwa uze mu rugo, madamu nta kibazo rwose arakwakira, sibyo? Oya, nabitekerejeho. Ugomba Ntabwo gutaha. nahaza. Buke nta kibazo, gusa ariko tuzagukumbura. Byakabaye byiza rero tujyanye. None se ntabwo rega nzakomeza kubakorera, nanjye igihe kizagera nikorere. Niba ariyo mahitamo yawe nta kibazo, nubwo nuza kugenda uze kumbwira ubusezeraho ngo tumenye ko wabyeyi. Saba reka nikomereze ibyanjye. Yego, mugire ibihe byiza. Chérie, uzi ukuntu ni mwiza. Ndabizi. Rega ntabwo wareba nabi nawe, kandi nawe Koko umugabo w'umuntu. Ndashimira Imana yakumpaye. Ndagukunda wawe cyane rero. Noneho ibisuko washyizeho cyaragiye biraguhindura neza, wagira ngo ni akanyamerika kazi. Nawe urakabije. Oya. Abanyamerika. Ubwo nibyo, ntabwo wambeshya. Ese ku kazi bimeze gute? Ku kazi nyine nta kidasanzwe, biragenda nyine, ni stress, nawe ibyo mu kazi uba ubizi. Ntabwo zabura, ariko nyine umuntu agerageza kubyitwaramo neza. Aha rero kenshi mba ntabwo nkunze kuba ndi hano mu rugo, nuko menya amakuru yo mu rugo. Abana se baba bameze bate? Bameze neza hano, nanjye mba nacyitayeho, siko mba mpari nyine ngo mbyiteho ibya hano mu rugo. Uba wagiye mu kazi ariko uba wasize umuntu. Ibintu byose biba bimeze neza, hari ikitagenda nakubwira. Uziko buriya mu minsi iri imbere, uziko buriya tugiye kugira umukwe. Ako umugabo mwiza, nawe urakabya, hari umusore wari wanabona aza hano? None se buriya ubona bari abakobwa bacu batamaze gukura? Nyine nibyo. Ese ko inkumi zishimishije rwose. Bari gukura, ariko nta musore uraza kubasura ntaki, ugiye kubona umukwe. Oya neza, ugira ngo ni uko badahari se? Cyangwa hari uwo mwaganiriye se? Oya, ndabizi ko mu minsi iri imbere rwose turi buze kubashyingira. Urabizi, gusa nyine bari kubimo. Bameze neza buriya abana bagenda n'abakunda rero. Ese wabanga bikagenda gute? Nyine turabakunda n'abana bacu. Oya, Imana yampaye abakobwa beza bashimishije. Mbese hari amakuru waba ubifiteho ko ntabwo umwe muri bo hari ukuntu bimeze? Amakuru ubuze ntabibona. Ko nta musore ndabona yinjira hano. Oya. Mwiriwe. Bre. Mwiriwe neza. Biteze. Byiza papa. Mumeze neza? Umeze ute? Byiza neza. Urabona wihuse, waba watashye kare. Tashye, ariko ndumva naniwe, ndumva nshaka kuryama. Kuryama? Oya, genda ubanze uteke ibyo turi burye nimugoroba, dore Bera nawe yaje atameze neza araryama. Okay, kandi kubikora. Chérie, buriya rero nibyo nakubwiraga. Ariko nkawe wa musore we, ni iki kikugenza wongeye wagarutse? Ese ujya wumva cyangwa ntabwo ujya wumva? Si kuki nkubwira ntiwumve? Sinakubwiye ko utazagaruka hano? Uru ni urugo rwanjye, ntabwo rufatanyije nawe, ntabwo ugomba kurwinjiramo uko wiboneye. Niyihe mpamvu utajya unyumva? Se warasaze? Abasazi ko bajya indera, ahangaha ko atari indera, uje kumara iki? Ni iki kikugenza? Aho wahereye, ninde wakuntumye? Wa musore we, ni iki kikugenza? Ndi kukubaza aho wahereye, ni icyo ushaka muri uru rugo. Warasaze se? Iwanyu ntibabimenye? Ariko Kuri umusazi wigenza. Wenda hari wasanga ibyo nakubwiye utarabyumvishe neza. Nta na kimwe numvishemo, kuko numvaga ko nta mumaro. Ngewe numva ibifite umumaro. Nakubwiye ngo guhera kuri uriya munsi umenye ko ndi sobuja. Ibyo ngibyo uzajya kubibwira inka Nyabugogo. Nta kimwe numvishemo. Bataza kugira ngo uyu munsi naje hari seri kamwanya katuvugana, kugira ngo ureze amafaranga 500,000 kuri fone yanjye. Ndabona bya bintu bikomeje kugorana, bikomeye pe. Kandi ikindi, we tega amatwi wumve neza, ufite kongera kugerageza uze buri guhamagara ikajya gucamo narangije kugukura. Itondere, subiza hasi fone, wohereze amafaranga. Icyo byo nkubwira ntabwo uri kubyumva neza. Harya mwambwiye? Mumbwire nimero zanyu. Ntataza kuzana ibintu byo kunkinisha. Sawa, nayohereje, murebe telefone yanyu ka mesaje kaje. Uze ko niga ko utazongera kunteraho amagambo menshi. Oya. Ndumvira kubyumva. Yego. Barishimwe, bari bandangije pe. Ubundi nzazira ibyo ntazi. Sinkabira noneho n'ibicyo uriya wavuye hehe? Alo? We boss, karame. Wa muhungu avuye hano ansaba 500,000, nabimuhaye kuko nabonaga aje nabi pe. Namaze kubimuha. Sawa.